Muraho neza abakunzi bacu baradukurikira umunsi ku munsi. Iyi ni ya YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Ata tuje gukosora ikizamini kiba kimaze gukorwa kugira ngo turusheho kubona imyitozo ihagije, kugira ngo nitugerwaho tuzatsinde ku nota hejuru kandi bitatugoye. Impamvu tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, ibibazo biragaruka, nugerwaho uzabona ibibazo byose warabibonyeho. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo ngenda bashyiriraho na bino bibazo nkunda gupostinga biba biri kunda kuza mu kizame. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka n'isaha ushaka, tugufatire kode aho waba hose mu gihugu. Ukeneye kwiga amategeko y'umuhanda turakwigisha turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online mu gihe gito, kagenda ugakora rimwe ugahita utsinda. Mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Ibyo byose tubibafashemo. Ndakeka ko amaze gufata agapapuro, ndakeka ko amaze gufata agakaramu, ndizera ko amaze gukanda subscribe aho hasi. Reka dutangire n'ikibazo cya mbere cyabajijwe uyu munsi. Ikibazo cya mbere kirabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Kuri buri kibazo tuba dufite ibisubizo bine, kajya ugenda uhitamo kimwe cya nyacyo. A, guhindura icyerekezo ibumoso ugana aho bahagarara. B, umuhanda udakomeza. C, ntibyeme guhindura icyerekezo ibumoso. D, guhindura icyerekezo ibumoso ugana ku cyome. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Haze cyukuri nta kindi ni B, umuhanda udakomeza. Urabona ko uno muhanda ushamikiyeho ugarukira mu buso. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda biranga, kikaba kigaragaza ko umuhanda giteye mu ntangira udakomeza. Uri kubona ko uno muhanda ushamikiyeho ibumoso ugarukira mu buso. Tugiramo gwata n'ibyapa byo ku mihanda, ibyapa biburira, ibyapa byo gutambuka mbere, ibyapa bibuza, ibyapa bitegeka n'ibyapa biranga. Reba iyo video kuri Rwanda Driving College TV urasoza kuyireba nta kibazo kirekeye ku byapa cyakugora. Ikibazo cya kabiri kikabaza ngo iyo bitewe n'imiterere y'ahantu intera itandukanye icyapa cy'ahantu habiri munsi ya metero 150 ku buryo bugaragara, iyo ntera yerekanishwa icyapa cy'inyongera giteye ku buryo bukurikira. Giteye ku buhe buryo? A, karifite ubuso bw'ibara ryera. B, urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. C, mpande eshatu ifite umuzenguruko utukura. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Haze cyukuri nta kindi ni B, urukiramende rufite ubuso bw'ibara ryera. Ibyapa nyongera video yabyo nari bakoreye iri kuri YouTube channel yanyu Rwanda Driving College TV. Iyo wavuze kare aba ari impande enye, ariko impande zose enye ziba zingana. Iyo wavuze urukiramende aba ari impande enye, ariko aba ari ebyiri ndende zingana n'ebyiri ngufi zingana. Rero bakoresha icyapa gifite urukiramende ubuso bw'ibara ryera. Bibutsa ko kode ziri koneka, mbwira akarere ushaka gukoreramo, itariki ushaka, umbwira ubwoko bwa kode ukeneye, nyigufatire mu gihe kitarenze iminota 2. Ukeneye kwiga turakwigisha mu gihe gito turi kumwe cyangwa mu buryo bwa online, ukazagerwaho ugakora rimwe ugahita utsinda. Mutwandike cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. Kode zirahari ukwezi kwa kane, kwa gatanu no kwa gatandatu. Ikibazo cya gatatu kikabaza ngo nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba igihe ijuru rikeye kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Nijoro igihe ijuru rikeye birashoboka ko ari na saa sita z'ijoro, ariko nta gicu kibuditse kiri mu kirere, nibyo bita ngo nijoro igihe ijuru rikeye. None amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo bagomba kumurika mu ntera ingana iki? A, metero 100. B, metero 50. C, metero 40. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni se muri metero 40 ujya kubisikana n'ikinyabiziga wacyegere n'intera ibigomba kuba ntoya metero 40. Amatara ndanga cyerekezo cyangwa ari byo mwita ibinyoteri ni muri metero 150. Amatara yo kubisikana byo tubonye ko ari metero 40. Amatara ndanga burumbarare aba ari muri metero 200 nibura. Ibyo byose mba mbivuze hakiri kare kugira ngo uhure nabyo mu kizamini wakora mu kanya bifite amakuru ko mbazi ko ari ibibazo babaza binagaruka cyane. Ikibazo cya kane kikabaza ngo imirongo y'ingabo z'igihugu zigendera kuri gahunda n'utundi dutsiko twose tw'abanyamaguru nk'imperekerane cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri iyo bitagishoboka kubona neza muri metero 200 bagaragazwa n'itara ryera imbere, naho inyuma bakoresha itara ry'umutuku. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6, impande zatwo cyangwa zayo zigaragazwa ku buryo bukurikira. Bitagishoboka kubona neza muri metero 200, imirongo y'imperekeranye cyangwa udutsiko tw'abanyeshuri iyo bari kugenda mu muhanda rukuno bagaragazwa, imbere bashyiraho itara ryera naho inyuma bakoresha itara ritukura. Ariko iyo uburebure bw'iyo mirongo cyangwa bw'utwo dutsiko burenga metero 6 no mu mpande hari ukuntu hagaragazwa. Mu mpande hagaragazwa ku buhe buryo? A, itara rimwe cyangwa menshi yera. B, amatara menshi y'umuhondo. C, amatara menshi asa n'icunga rishije. D, ibisubizo byose nibyo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni D, ibisubizo byose nibyo. Ni itara rimwe cyangwa menshi yera, amatara menshi y'umuhondo cyangwa se amatara menshi asa n'icunga rishije niyo bashyira mu mbavu z'utwo dutsiko kugira ngo naho hagire ukuntu hagaragazwa, kubera ko imbere ho bashyiriyeho itara ryera inyuma bagashyiraho iritukura. Ariko mu mpande naho bashobora gushyiraho itara rimwe cyangwa menshi yera, amatara menshi y'umuhondo cyangwa se amatara menshi asa n'icunga rishije. Ndizera ko waramusamo D, ndizera ko waramusikandika ku gapapuro, tarawahisemo ndiza ko n'icyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ubyikora. Ikibazo cya gatanu kikabaza ngo amatara ndanga mbere na ndanga nyuma y'imodoka zitarengeje metero 6 z'uburebure na metero 2 z'ubugari habariwemo imitwaro kandi nta kindi kinyabiziga kiziritseho ashobora gusimburwa n'amatara yo guhagarara umwanya munini iyo ibyo binyabiziga bihagaze umwanya muto cyangwa munini mu nsisiro bibangikanye ku ruhande rw'umuhanda. Ayo matara arangwa n'amabara akurikira. Arangwa n'amabara sati: A, umweru cyangwa umuhondo imbere, B, umutuku cyangwa umuhondo inyuma. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, ubwo A ikaba ari igisubizo cya nyacyo na B ikaba ari igisubizo cya nyacyo, aho ni kuri C, mu gihe kuri D ari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cya nyacyo ari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ni umweru cyangwa umuhondo imbere, naho inyuma ni umutuku cyangwa umuhondo. Ndizera ko ramusamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo bya nyabyo. Ndizera ko ramusikandika ku gapapuro. Wari wahisemo A iba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha, wari wahisemo B iba ari igisubizo cy'ukuri ariko nta manota baguha, ugomba guhitamo C ivuga ko A na B ari ibisubizo bya nyabyo. Ko mu kibazo cyacu badahemo ibisubizo by'ukuri bibiri kandi ni system ibiri kugukosora. Kibazo cya gatandatu kikabaza ngo umuyobozi w'ikinyabiziga cyikoreye ibintu bishobora gufata inkongi. Ni ikihe cyapa cyerekana ko ibyo atwaye biturika byafata inkongi? Biraba imodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi, hari ibyapa biba biriho. Ni ikihe kiba kiriho? Tegereze neza. Icyapa A cyanditsemo amagambo y'icyongereza avuga ngo long vehicle, mu kinyarwanda bisobanuye ikinyabiziga kirekire gifite ishusho ya mpande enye. Urebe kino cyapa cyo kuri B kirimo inyuguti, imibare, ibirango by'umutuku. Urebe kino cyapa cyo kuri C gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, buso bwera n'ibirango by'umukara. Urebe na kino cyapa cyo kuri D. Ese mwa bino byapa bine nkweretse ni ikihe kiba kiri kwa biraba imodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi? Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni B. Kino cyapa nicyo kiba kiri kwa biriya bimodoka bitwara ibintu byaturika byafata inkongi. Uzarebe bino bimodoka bitwara ama essence, haba hariho bino byapa. Uri kubona ko harimo ikirango cy'umuriro kivuga ko ibyo atwaye byaturika byafata inkongi. Ndizera ko waramusamo B, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya karindwi kikabaza ngo ibyapa byerekana icyako kidahoraho kandi bigenewe kwerekana aho bagana cyangwa aho berekeza umuhanda nk'igihe cy'impanuka cyangwa hari imirimo ikorwa mu muhanda, birangwa n'amabara akurikira. Birangwa n'amabara asate: A umweru n'umukara, B umweru n'umuhondo, C ubuso bw'umweru gusa, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Umweru n'umukara oya, umweru n'umuhondo oya, ubuso bw'umweru gusa oya, ahubwo iyo hari kuyobya nk'umuhanda, hari nk'imirimo ihari, hari icyago kidahoraho, kimodoka cyaguye mu muhanda kirawufunga, cyangwa se n'igihe cy'imvura ibitaka byaguye mu muhanda birawufunga, biba ngombwa ko bayobya umuhanda. Ahategetswe kunyurwa hashyirwaho ibyapa bitegeka, bifite amabara abiri ariyo ubururu n'umweru, kuko ni ishusho y'uruziga, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Iyo badakoresha ibitegeka bakoresha ibiranga, nacyo kiba gifite ishusho ya mpande enye, ubuso bw'ubururu n'ibirango by'umweru. Muri make nujya mu kizamini wakora mu kanya ukubona hari aho bavuze ngo ubururu n'umweru, uhita ugihitamo nicyo kiraba ari igisubizo cya nyacyo. Ndizera ko waramusamo D, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya munani kikabaza ngo birabujwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira. Kubera iki? A kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe, B gukacira feri bidatowe no kwirinda ibyago, C A na B ni ibisubizo by'ukuri: kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe no gukacira feri bidatewe no kwirinda ibyago, mu gihe kuri D ari kutubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cyukuri nta kindi ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri: kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe bita biteza ambutiyaje, biba bibujijwe. Gukacira feri bidatowe no kwirinda ibyago byo biba byaguteza n'ibyago birimo n'ibyo kubura ubuzima. Uri kwirukanka mu muhanda watwaye ikinyabiziga wisukacira feri, kandi mu muhanda ntabwo ari we wenyine uri kugenderamo, birashoboka ko ikindi kinyabiziga gishobora guturuka inyuma kigahita kikugonga, bikaguteza ibyago. Ibyo byago harimo n'ibyo kubura ubuzima, niyo mpamvu mugomba kwitonda. Kugabanya umuvuduko rero ku buryo budasanzwe no gukacira feri bidatowe no kwirinda ibyago biba bibujijwe. Ndizera ko waramusamo C, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya 9 kikabaza ngo imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bimenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho aha hakurikira. Hehe? A mu nsisiro gusa, B ahegereye inyamaswa zikurura, C hafi y'amatungo, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Imburira zimurika zemerewe gukoreshwa kugira ngo bamenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro ndetse n'ahandi hose. Kubera ko zino mburira zimurika ni nko kundi bari kuba Tour du Rwanda, bari kubwira ko amagare agiye gutambuka bagakoresha imburira zimurika, bari kubwira ngo va mu muhanda. Rero zikoreshwa kugira ngo bimenyeshe umuyobozi ko bagiye kumunyuraho mu nsisiro ndetse n'ahandi hose. Nujya mu kizamini wakora mu kanya ukabona bavuze ngo mu nsisiro ndetse n'ahandi hose, ugihitemo nicyo kiraba ari igisubizo cya nyacyo. Niba uvuga mu nsisiro gusa uhitemo ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ndakeka ko waramusamo D, ndizera ko waramuskandika ku gapapuro. Ikibazo cya 10 kikabaza ngo uburemere ntarengwa bwemewe ntibushobora kurenga 1/2 cy'uburemere bw'ikinyabiziga gikura n'ubwo umuyobozi kuri romoroki zikurikira. Kuzihe romoroki? A romoroki ifite feri y'urugendo, B romoroki idafite feri y'urugendo, C romoroki itarenza kilogramu 750, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
ndakeka ko iso cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hazo cyukuri nta kindi ni B. Romoroki idafite feri y'urugendo, reka mbigusobanure neza ubyumve. Nuvuga ngo ziriya rukururana, iyo hari rukururana iri gukururwa harimo imigozi iri kuyikurura, niyo bita romoroki. Rero bino binyabiziga hari ukuntu biba bikoze ku buryo umuyobozi w'ikinyabiziga wicaye hajya imbere ashobora gufata feri, agafata feri niyo kuri romoroki. Iyo bidashoboka rero umuyobozi w'ikinyabiziga akaba atafata feri yo kuri romoroki iri gukururwa, iyo romoroki iri gukururwa ntibigomba kurenza 1/2 cy'uburemere bw'ikinyabiziga kiri kuyikurura. Niba ikinyabiziga kiri gukurura iyo romoroki gipima toni 5, iyo romoroki iri gukururwa iyo idafite feri y'urugendo ntabwo bigomba kurenza toni 2.5. ndakeka ko byumvishe. Ariko nk'iyo ikinyabiziga gifite feri y'urugendo ikaba yagira n'ingaruka kuri cya romoroki kiri gukururwa, ushaka kuba warenza. Ndakeka ko ramstamo B, ndizera ko usobanukiwe. Utari wahisemo B, ndizera ko n'ikiyamuka kije mu kizamini akora mu kanya urahita ukikora. Ukeneye code mbwira kare ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka. Kode zirahari ukwezi kwa 4, kwa 5 no kwa 6. Ubungubu wasaba kode ushaka, yaba yo kurushya rwa burundu cyangwa kurushya rwa gateganyo. Ukeneye kwiga tukakwigishwa ya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, twandike cyangwa uduhamagare ni kuri 0789931626 tukwigishe ujye mu kizamini ukore rimwe uhita utsinda. Kibazo cya 11 kikabaza ngo iki cyapa gisobanura iki? Icyapa gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, buso bw'umweru n'ibirango by'umukara. Kikaba gisobanura iki mu byapa byo ku mihanda? Aho kugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Be kugendera mu muhanda ubisikanirwamo ntibyemewe. Se cyerekana aho umunyegare agomba kunyura. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A, ukugendera mu muhanda ubisikanirwamo. Akenshi bagikiraho nk'iyo uvuye mu nzira y'icyerekezo kimwe. Murabizi uri kugenda mu nzira y'icyerekezo kimwe nta binyabiziga mwigera muhura kubera ko haba hanyurwamo mu cyerekezo kimwe. Rero uvuye mu nzira y'icyerekezo kimwe ugiye kugera mu muhanda ubisikanirwamo, bakunda gushyiraho kino cyapa kiburira, cyari gifite ishusho ya mpande 3, umuzenguruko utukura, buso bwera na birango by'umukara. Bakubwira ko noneho ugiye kugera mu muhanda ubisikanirwamo, kubera ko mu muhanda ubisikanirwamo ho uzaba uri guhura n'ibindi binyabiziga biri kuza bigusanga, kugira ngo umenye ko ugomba kwitonda. Ndakeka ko waramustamo A, ukugenda mu muhanda ubisikanirwamo. Ndizera ko waramuskandika wa papuro. Tarahisemo ndiza ko n'ikiyamuka kije mu kizamini akora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 12 kikabaza ngo wakoze impanuka yo mu muhanda, ni ikihe cyangombwa polisi ishobora kugusaba kucyerekana wakoze impanuka yo mu muhanda? Ese ni ikihe cyangombwa polisi ishobora guhita igusaba kucyerekana? A, icyemezo cyiyandikwa y'ikinyabiziga. B, uruhushya rwa burundu rwo gutwara ibinyabiziga. C, uruhushya rw'agateganyo. D, imikorere y'ikinyabiziga. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni B, uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. Nicyo cyangombwa bahita bagusaba kucyerekana, kubera ko baravuga se ko wakoze impanuka kuko ni impanuka, cyangwa wagiye mu muhanda n'ubundi udafite ibyangombwa bikwemerera ko uzi gutwara ikinyabiziga. Icyangombwa cyerekana ko uzi gutwara ikinyabiziga ni uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga, ari byo mwita ngo ni perime. Nicyo kintu cya mbere rero bahita bagusaba kucyerekana. Ndizera ko waramustamo B, ndizera ko waramuskandika ku papuro. Ikibazo cya 13 kikabaza ngo ni iki wakora igihe utabona neza usubira inyuma? Twaye rukururana uri gusubira inyuma ariko ntabwo uri kwareba neza, ugomba gukora iki? A, kumanura ikirahuri cy'imodoka urebe inyuma. B, gufungura umuryango w'imodoka ureba inyuma. C, gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. D, gukoresha akareba nyuma kakwegereye. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuri amaze kugihitamo, ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni C, gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga ukuyobora. Ushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga akagera kuyobora. Mujya mubibona waba uri gusubira inyuma utari kureba inyuma neza, ukabona hari umuntu uri hanze ari kugera kubwira ati garuka inyuma, igira imbere gato, gati ibumoso, garuka iburyo.
ari hanze we y'ikinyabiziga ari kugenda kuyobora. Rero ugomba gushaka umuntu uri hanze y'ikinyabiziga akagenda kuyobora mu gihe uri gusubira inyuma kandi utari kwareba neza. Ndizera ko waramutse Mose, ndizera ko waramutse yandika wapapuro. Ikibazo cya 14 kikabaza ngo igihe ukurikiwe n'ikinyabiziga gitwara abarwayi gicanye amatara y'intabaza arabagirana wakora iki? Ukurikiranye na ambulance ugomba gukora iki nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Akugigamira ku kanya ndetse byaba ngombwa ugahagarara. B kongera umuvuduko kugira ngo ugisige. C kugumana umuvuduko wari ufite. D guhagarara bitunguranye mu muhanda. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru amaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni A. Kugigamira ku kanya ndetse byaba ngombwa ugahagarara. Uhita ugigamira ku kanya byaba ngombwa ugahagarara kubera ko ya ambulance yakije amatara y'inabaza akenshi bitwaye umurwayi ukeneye ubufasha bwihutirwa cyangwa ugiye kumuzana. Rero ugomba guhita uyigamira ku kanya ndetse byaba ngombwa ugahagarara mu gihe wabugeze ahantu guhagarara byakorohera ugatanga inzira. Ndakeka ko ramustamo A. Ndizera ko ramutse yandika ku papuro. Ikibazo cya 15 kikabaza ngo ni ikihe cyapa muri ibi kintegeka gutanga inzira? Muri ibi byapa bitatu ni ikihe kigutegeka gutanga inzira? A. Icyapa A19 gifite ishusho ya mpande eshatu umuzenguruko utukura buso bwera n'ibirango by'umukara. B. Icyapa B5 gifite ishusho y'uruziga umuzenguruko utukura buso bwera n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umutuku n'umukara. C. Icyapa B6 gifite ishusho ya mpande enye ubuso bw'ubururu n'ibirango bigizwe n'amabara abiri ariyo umweru n'umutuku. Mu gihe kuri direct tugira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko iso cyukuru amaze kugihitamo. Ndizera ko iso cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hazo cyukuri nta kindi ni B. Icyapa B5. Kino cyapa B5 nicyo kigaragaza ko ugomba guhita utanga inzira kubera ko uri kona ko umuyobozi w'ikinyabiziga uzaba wemerewe gutambuka mbere azaba ari uyu nguyu uri kuza gusanga kubera ko uri kugendera iburyo hari mu mutuku ariko bari kuza bagusanga bari ibumoso uri kona ko bari mu mukara. Rero kigutegeka gutanga inzira kwa bino binyabiziga biri kuza bigusanga. Kikaba kiri mu bwoko bw'ibyapa byo ku mihanda byo gutambuka mbere. Kikaba kivuga ngo gutambuka mbere y'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ibinyabiziga biri guturuka aho we uri kujya nibyo biratambuka mbere. Ndakeka ko ramustamo B. Icyapa B5. Ndizera ko waramusikandika ku papuro. Tarawahisemo ndizera ko n'icyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Ikibazo cya 16 kikabaza ngo umwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka iguma hwira uko yaba yikoreye kose ku muzamuko cyangwa ku ishuri bya 16%. Imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. We bwoko bwa feri: A. Feri yo guhagarara umwanya munini. B. Feri y'urugendo. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuru amaze kugihitamo. Ndizera ko izo cyanya cyo amaze kucyandika ku papuro. Hanzo cyukuri nta kindi ni A. Feri yo guhagarara umwanya munini. Feri yo guhagarara umwanya munini bari baranabitubwiye mu kibazo batubwiye ngo imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'ibyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. Ese iyo umuyobozi w'ikinyabiziga atari mu kinyabiziga kiba kiri kugenda? Oya, kiba gihagaze. Haba harimo ubuhe bwoko bwa feri? Feri yo guhagarara umwanya munini. Ndakeka ko waramustamo A. Ndizera ko waramusikandika ku papuro. Feri y'urugendo yo ni yindi birimo igatuma ikinyabiziga gihagarara ku buryo bwizewe bwangutse kandi nyabwo uko imodoka yaba yikoreye koze yabigeze ahatera cyangwa acuramye. Feri yo gutabara bwo ni bwa buryo bukoreshwa mu gihe feri idakora neza. Ibyo ni ibibazo bitatu babaza, nibaramuka bikwaje uzahita ubikora kubera ko mba bikubwiye hakiri kare kugira ngo uhure nabyo ubifiteho amakuru. Ikibazo cya 17 kikabaza ngo utugaromuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tugomba kugira ibara rikurikira. Utugaromuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tuba tugomba kuba dusa dute? A. Umweru. B. Umuhondo. C. Umutuku. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari cyemwa bino bisubizo bine baduhaye. Tegereze neza usubizanye ubwitonzi.
Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cyukuri nta kindi ni B, umuhondo. Utugarurarumuri turi mu mbavu z'ikinyabiziga tuba tugomba kugira ibara ry'umuhondo, uturi imbere ku kinyabiziga tuba tugomba kugira ibara ry'umweru, turi inyuma ku kinyabiziga tuba tugomba kugira ibara ritukura. Ibyo ni ibibazo bitatu babazaho, bikubwiye hakiri kare nuhura nabyo uzabe ubifiteho amakuru uhita ubikora. Murabizi niyo ntego yacu gukora rimwe tugahita dutsinda. Nka Rwanda Driving College TV, ikibazo cya 18 kikabaza ngo mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni feri y'urugendo ikoreshwa ryari? Cyapa gifite ishusho ya mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bwera n'ibirango by'umukara. Kikaba kikubwira ngo uri mu muhanda ufite amakoni menshi ariko irya mbere riraba riri mu ruhande rw'ibumoso. None feri y'urugendo ikoreshwa ryari mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni cyangwa se amakoni menshi? A, mbere ya buri koni, B, muri buri koni, C, nyuma ya buri koni, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cyukuri nta kindi ni A, mbere ya buri koni. Mu muhanda ufite uruhererekane rw'amakoni, feri y'urugendo ikoreshwa mbere ya buri koni. Mbere y'uko ukata ikoni urabanza ugafata feri. Muri buri koni wamaze kugera mu kona ugezemo hagati nibwo urafata feri? Oya. Nyuma ya buri koni umaze gukata koni urarisoje nibwo urafata feri? Oya. Ahubwo mbere y'uko ukata ikoni uzana umuvuduko uri hejuru, waba ugiye kwinjira mu ikona ugahita ugabanya umuvuduko. Niyo mpamvu duhisemo A, mbere ya buri koni. Niyo mpamvu tubyanditse ku gapapuro, turabahisemo ndiza ko nicyamuka kije mu kizamini wakora mu kanya urahita ugikora. Murabizi ibibazo biragaruka, niyo mpamvu tuba tuje gukosora kino kizamini kiba kimaze gukorwa, kugira ngo ujye uhita ukibonera ku gihe ukanda subscribe aho hasi. Ikibazo cya 19 kikabaza ngo amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu. A, ni meza kuko atuma ureba kure. B, ni mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. C, akwizeza ko abandi bakubona. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cyukuri nta kindi ni B, ni mabi kuko arakugarukira akaguhuma amaso. Amatara y'urugendo mu gihe cy'ibihu aba ari mabi kuko arakugarukira akuguhuma amaso. Ndizera ko ramusitamo B, ndizera ko ramusyandika ku gapapuro. Utari wahisemo ndizera ko bimenye nibiza mu kizamini wakora mu kanya uhite ubikora. Hari ikintu ukeneye ko nkwigisha, cyandike muri comment ukande subscribe kugira ngo ninyishyira uzahita ukibonera ku gihe kandi bitakugoye. Ukeneye kode, ukeneye kwiga, turabigufashamo mu gihe gito ukagenda ugakora rimwe ugahita utsinda. Murabizi niyo ntego yacu nka Rwanda Driving College TV. Ikibazo cya 20 ari nacyo cya nyuma cyabajwe mwa kino kizamini cy'uyu munsi kirabaza ngo gutwara uzungazunga mu muhanda. A, ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende 2. B, ni bibi igihe cyose. C, ni bibi ku binyabiziga by'imitende 4. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Hano urabona igisubizo cy'ukuri cyanya cyari kimwe bino bisubizo bine baduhaye, tegereze neza usubizanye ubwitonzi. Ndakeka ko izo cyukuri wamaze kugihitamo, ndizera ko izo cyanya cyo wamaze kucyandika ku gapapuro, hano izo cyukuri nta kindi ni B, ni bibi igihe cyose. Gutwara uzungazunga mu muhanda ujya iburyo ugaruka ibumoso, ujya iburyo ugaruka ibumoso, aba ari bibi igihe cyose. Kubera ko wenda umuyobozi w'ikinyabiziga guturutse inyuma ashaka kunyuranaho, urabizi kunyuranaho bikorerwa mu ruhande rw'ibumoso, urabizi tugendera iburyo, uri kugenda uri kuzungazunga uva iburyo ujya ibumoso, uva iburyo ujya ibumoso. Umuyobozi w'ikinyabiziga atangiye kukunyuraho aturutse inyuma, atangiye kukunyuraho nk'ibumoso, uhita uzungazunga uri kuva iburyo ugana ibumoso, urumva uzahita umugongerayo, umuteza ibyago. Ibyo byago harimo n'iby'impanuka, haba harimo n'ibyo kubura ubuzima. Niyo mpamvu mugomba kwitonda mu gihe utwaye ikinyabiziga mu muhanda cyangwa mu nzira nyabagendwa, ukirinda kugenda utwaye ikinyabiziga uri kuzungazunga. Ndizera ko waramusitamo B, ndizera ko waramusyandika ku gapapuro. Ni bibi ku kinyabiziga cy'imitende 2 gusa, ku mapikipiki, ku magare gusa. Oya, no ku modoka bari bibi. Ni bibi ku binyabiziga by'imitende 4, ku makamyo, ku modoka, ku bindi binyabiziga bikaba byateza, ku bindi binyabiziga bikaba bitateza icyago.
oya ahubwo ni bibi igihe cyose. Ndizera ko ramusitamo B, ndizera ko ramusikandika ku papuro, ndizera ko kino kizamini dukosoye hari ikintu kigufashije. Kanda subscribe aho hasi kugira ngo ikintu cyose nkizeho ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsinda, ujya urahita ukibonera ku gihe. Cyaba kino kizamini kiba kimaze gukorwa ari icya mbere, amasomo agenda bashyiriraho na biriya bibazo nkunda gupostinga biba biri gukunda kuza mu kizame. Ukeneye kode tubwira akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, utubwire ubwoko bwa kode ukeneye, yaba iyo ku ruhushya rwa burundu cyangwa ku ruhushya rw'agateganyo, tuyigufatire mu gihe kitarenze iminota 2 uba umaze kubona kode y'akarere ushaka, itariki ushaka n'isaha ushaka, kubera ko waduhaye nimero irazaho kode. Ukeneye kwiga turakwigisha amategeko y'umuhanda turi kumwe, aho ni ku bantu bari mu mujyi wa Kigali cyangwa mu buryo bwa online, aho ni ku bantu bari kure cyangwa akaba ari mu mujyi wa Kigali ariko akaba afite akazi katamukundira ngo ajye aboneka mu ishuri buri munsi, cyangwa se bitewe n'amasaha abonekaho, wenda aboneka saa 3 z'ijoro bigoye kuza mu ishuri. Turakwigisha mu buryo bwa online, n'ubundi wazagerwaho ukazakora rimwe ugahita utsinda. Rero mutwani cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626 tubigishe. Ukeneye ko tukwigisha mudasobwa turaza twayikwigisha, yaba iyo kugufasha gutegura ikizamini neza cyangwa iyo kugufasha mu kazi kawe ka buri munsi. Mu gihe gito ukaba wayimenye, ibyo byose ukaba wabimenya gukoresha computer mu kizami cyangwa se mu kazi kawe ka buri munsi. Niba ukeneye gukoresha mudasobwa turayikwigisha mu gihe gito ukaba uyizi. Mutwani cyangwa muduhamagare ni kuri 0789351626. ibyo byose tubafashemo. Ndabakunda cyane, Imana ibamugisha, mugire ibihe byiza. Abari hafi gukora ibibazo biri gukunda kuza, mujye murakosora bino bizamini biba bimaze gukorwa, ibibazo biri gukunda kugaruka. Niyo mpamvu uri kubona bari gukora rimwe bagahita batsinda. Ndabakunda cyane rero, Imana ibamugisha, mugire ibihe byiza, kandi abari hafi gukora amahirwe masa.